iyi Imana yambwiye ngo mbitangaze nta maraso yongera guseseka mu Burundi, kandi uhoraho yampishuriye anyereka umugore ari kubyara hano mu bwiza uzamukiye kuri Adonayi, mbona umugore ari kubyara, mbona Uburundi mu ikadere nini cyangwa se mu giseke, mbona ikarita y'Uburundi. Unyumve neza untahure, turabivuga mu dupinge ntacyo, turabivuga mu dutere amabuye ntacyo, ariko Bibiliya iravuga ngo uzabirebesha amaso ntuzabijyaho, kandi ndaba umwe nanjye wo kuvuga shize amanga nemanga hombohomboka. Mbona umugore abyaye umwana usa n'iyi shusho ya Kristo. Ibi bintu baduha nk'imfashanyigisho, kandi mbona amazina. Perezida aravutse nguyu, dore amazina ya perezida, dore perezida, Burundi bubonye perezida. Imana irambwira ngo dore isoko rikuru ry'igihugu, abadayimoni bari bararizengurutse, iyo nza kuritanga mbere bari kongera bakariturira, ariko ikimenyetso nguhaye ndarihagurukije. Marika arambwira ngo ikindi, mu Burundi hagiye kuba kompani y'indege, kandi mbereye ku ndege ya perezida. Uhoraho arambwira ngo ubutare yabahaye mwabupfushije ubusa. Niyo mpamvu Bibiliya iravuga ngo sinafata ibyo kurya ngo mbijugunyire imbwa. Ibintu Imana, umugisha Imana yabahaye mukawayamo, mukabyanjwamo, Imana irabibanyatse. Mwebwe badede, basendi dede, mwamaze kwiyita abahanga n'abahinga, ariko muri mu muntu uza kurokoka. Ndabivuga nibishaka bibi bya nyuma mvuze, umuntu muri muza kurokoka umujinya n'uburakari n'inkota y'Uwiteka, ni umuntu Imana idasangamo uburiganya, kugambanira igihugu, kwica igihugu. Kandi nanjye Imana nibisangamo igasanga ndi umwanzi w'igihugu cy'u Burundi, intereho. Eliya yaravuze ngo niba ari Bayali tuyikurikire, niba ari Imana tubyemange. Hano rero dusasa inzobe, uw'ubufindo buza gufata turaza kumubona. Mujya mumbwira ngo ndi inkotanyi na RDF n'ibindi. Twebwe twatoranyijwe n'Imana ngo dutangaze ubutumwa bwiza. Marika arambwira ngo dore umwana aravutse, dore inda iravutse, isezerano riravutse. Abarundi nibitegure, nguyu perezida ndamubahaye, aturutse muri iyi ntara. Ejo nabonye bari no kuyikaba, bari gukaba uwahayoboraga bamuhundi, baragurana. Marika arambwira ngo ubitangaze byose, babwire amazina, babwire perezida, babwire igihugu aho kiri kuva, babwire aho kiri kujya, ubabwire. Nanjye rero nimunyemerere dusenga n'Imana, ubundi twanzike. Turagushimiye Mwami Yesu, mwana w'intama w'Imana, Yesu Kristo w'abami. Uri Arufa, uri Omega, uri itanguriro, uri n'iherezo. Turacecetse uvuge, kandi tuguhaye ikaze n'umwanya wose muri ubu butumwa bwiza, muri iki gihe turi mikoro ngaho bwira umuntu wawe none n'iteka ryose. Amen. Hano hari abantu Imana data wa twese igiye guhera mu nzozi. Aribo bantu bagiye kuyobora Uburundi, aribo bantu bashikanye Uburundi Kanani. Ibi ngibi bya isezerano rya 2030 mwasezeraniwe siryo, isezerano rya 2050 siryo, ahubwo 2033 amashanyarazi azaba yageze ku Murundi wese. Bitangaje ku manywa, ntabwo ari nijoro. Mbivuze kuri kamera, simbikongoreye mu gutwi, mbivuze ku mbuga ngurukanabumenyi. Ibi dore ugiye gusimbura perezida Neva. Ibi bintu nta maraso aza guseseka. Mwebwe mumenyereye ko amaraso aseseka, ariko ntayo, koko uhoraho umwami Imana ishyizeho iherezo. Mwebwe mukunda ingwano n'intambara, mukirirwa mubiririmba, mukirirwa mubirepeta, umva amakuru Imana yampaye. Abapfuye ntimwanyuzwe, ibyobo ntimwashyizemo
ubwo nta kintu kuva 2015 ibyo nabonesheje amaso mu makaritsiye atandukanye. Ntabwo mwabonye ibibi mutegereje ibindi bisa na biriya. Oya, ibyo bintu bitahe kwa shitani cyangwa mu bindi bihugu by'abifuza ibyo. Twebwe turahaze. Jamais mwaguzwe ubusa mugiye kongera mucungurwa ari nta feza ari nta n'izahabu iyo ari yo yose itanzwe. Kandi ibi mbabwira bimwe birasohora muri uyu mwaka turimo, ibindi ni mu mwaka uri bukurikira. Byose reka tubitondeke kandi bijye ku karubanda. Kuko hari igihe umuntu aceceka, mwe mukaba muzi ko atazi kuvuga, umuntu akaceceka mukamuzi ko atabona atumva, doke ukabigira uko ubyumva ukabikora uko ushaka. Yavuze Burundi, yavuze indongozi, yavuze, turabivuga tubivimuzi. Shuti yanjye ikintu nakwifuriza, bigira vuga ngo ni wumva iby'umwuka abwira amatorero. Ufite amatwi yumva iby'umwuka abwira amatorero. Ibyo byo kuguma ubutumwa bwihutirwa mu gihugu cyacu cy'u Burundi, marayika ashyizeho iherezo ku nkota yahavugiraga. Marayika ashyizeho iherezo kuri gereza cyangwa se ku mpimba z'agacinyizo n'akarenganyo bitandukanye. Marayika ashyizeho iherezo kwiyicwa rubozo abantu bakorerwa cyangwa bagirirwa ku mpamvu naka. Hama nanone igihugu cy'u Burundi, ndagaruka kuri rindi tangazo uhoraho yambwiye ngo ntangaze ko mugiye gutangira iterambere rishya muri uku kwezi, iterambere rishya ry'umugisha. Ndetse marayika yampaye n'icyanditswe arambwira ngo mwaguzwe ubusa. Ubwa mbere Imana ibakura mu Misiri ari nta feza, n'ubu ngubu Imana igiye kubacungura nta maraso asesetse. Doke cyakora amaraso ntahakana ko azaseseka, ni amaraso y'abantu b'abapingayi. Bibiliya iravuga ngo uzabirebesha amaso ariko ntuzabirya. Kuko twebwe iyo turi kuvuga ubutumwa bwiza, twamamaza ubutumwa bwiza ko Imana yadutumye, harimo umuntu utureba akaturebera muri politike, akaturebera mu kahise, akaturebera mu masura, mu moko, mu mafaranga. Donc afite uburyo umuntu wese abireba. Ariko bariya b'abapingayi, bariya na Yesu yaravuze ngo utizera ntahimbara Imana, kandi umuntu wizera anezeza Imana. N'ubu buhanuzi ngiye gutangaza, ubwizera ni umugisha, utabwizera navuga ngo iki se? Navuga ngo nawe bibaho, ariko hano tugiye gutangazamo ibikomeye. Kubera iki? Imana ivuze ko ikuye inkota mu Burundi, ninde uyihakuye? Ese ubundi mu Burundi koko abantu bapfaga? Harimo ibyabaye 2015 byateje akaga, harimo n'inyanduruko yaje gufata abapolisi. Abapolisi kuva mu mwaka w'ibihumbi 2018 2018, kuva kiragiye abapolisi mwese mukurikiye Imbabazi TV 3 cyangwa se umupolisi ubasha kumva ubu butumwa, buriya muri mu gihano gikomeye shitani yarabakoresheje, abakoresha ibintu bibi, ari nacyo cyazanye akajagari n'akaga mu gihugu cy'u Burundi. Iriya manda yateye umwaka igihugu, itera umwaka igihugu, ariko byari ngombwa ko nanone igihugu kihanyura ku mugambi w'Imana kugira ngo kibe cyo kigiye kuba buno. Ni ukuvuga rero inyamirama bizahuriyemo n'inyanduruko y'icyaha, harimo n'abandi nyanduruko igiye kuzafata, harimo n'abandi yafashe. Sahizi impuzu mwarimu mwemerewe ntabwo mugomba kuzibona, ibirato ntabwo mugomba kubibona, imatera ntazo mugomba kubona. Kandi byabaye ibyo koko, mugarukaho gakeya muzavugwa gake gashoboka. Ariko ngira ngo mu butumwa mperutse gutambutsa navuze ko Imana ihagurukije Dawidi nk'umuvugizi wanyu ngo bavuganire abakureho iyo nyanduruko. Uhoraho Yesu Kristo nashimwe cyane, kandi umwami Yesu nahabwa icyubahiro. Turifashisha ka video gatoya mo hano kakwereka ibintu Imana yavuze ko bitazagaruka.
i Burundi ibi ntibizongera, ntabwo bizongera. Oya ugasa umuntu uri umwana gihugu uri Burundi ugasa guturira umuntu no we buta wese koma nimunyice aho umuntu utukamuturira mu nzu ubwo umuntu usubwa bwicaye igene usubwa bwicaye ukabona gusa bazamura uko bicaye bagaturira umuntu abantu bajya bafate abanyene baturiye abo Wana n'abapolisi n'abasirikare ficho kumara abantu haje abapolisi igihe bariko bararasa abanyagihugu niyo abapolisi baje bariruka abanyajana nge mutware abanyagihugu bace bakazasembera mu nzu basimbiye mu nzu abapolisi barakaza barasubira ndagatereka mwaba mutumomorera ko murabo bo muri kiyo babomoye bace batera amakimojene atandatu nanje ntango ko ibintu biriko birasha nacemzuka nuguruye bace bambwira ngo sinkawe no mu maso n'abari mu nzu ivyo bari bakeneye sinzi nuko twica. Ntabwo bizongera, abapfuye barahagije, abasaze barahagije, abahunze igihugu barahagije. Niba hari ibindi shitani ashigaje gukorera abarundi bisa nge nibyo nabonesheje amaso, ibintu byabereye kumutakura mudashyize ibiti n'amapamba mu gutwi murabizi, ibintu byabereye ku Musaga mutirengagije murabizi, ibintu byabaye mu Nyakabiga mutirengagije murabizi, ibyabaye mu Ijabe mutirengagije murabizi, za Kinama za Gihosha. Ngira ngo aha hose amabi yahabereye muri Bujumbura rirari murabizi. Ntabwo rero hano igihugu kigeze ari icyo kongera kimena amaraso, umwicanyi aze yice, usahura aze asahure, uturira aze aturire, unyaga itongo arinyage. Oya, ingoma ya CNDD-FDD iyo Marika avuze ko yashyizeho iherezo, kandi uko ni ukuri, kandi ayo ni amakuru tudashidikanyaho y'ijuru. Haleluya. Ngira ngo ahubwo igisigaye ni marayika uri gupanga. Mu Burundi mwitegure, ari mwe mwatowe mu buryo musa n'abatorewe, reka mbivuge ubusa, kuko ari amatora Imana ntiyayemeje. Ari n'abo bose bari gukaba cyangwa bari kugurana imyanya ya ba buramatare ba gavani mu buryo n'ubundi butandukanye. Nibyo koko igihugu nticyahagarara, isezerano ry'Imana aho riri gusangiye rigufatiraho. Ariko nabonye igihugu cy'u Burundi, nkibona imbere yanjye, mbona umugore uri kubyara, kandi mbona abyaye umuhungu, kandi nabonaga afite imisatsi isa nk'uriya muntu ufite imisatsi wakinnye filime ya Yezu. Mbona umugore ari kubyara ariko abyaye umwana, mbona afite iriya face, afite iriya sura. Marayika arambwira ngo uyu mugore ubonye ko yabyaye. Ahantu nabonaga twari turi, abantu baba barageze hano mu bwiza hano hafi ya Adonayi, uri gusa n'uwerekeza mu Nyakabiga, hari ahantu nabonaga twari turi,
ni muri karitsiye ya Bujumbura, reka mbivuge uko. Mbona marayika rero anzaniye umugore uri kubyara, ariko mbona anzaniye igihugu mu nkangara cyangwa se mu giseke. Mbona marayika akimara kunzanira iki giseke yagishyize hariya, noneho hashyiramo igihugu cyose kiriho ikarita y'u Burundi n'idarapo ry'igihugu cy'u Burundi. Mbona na perezida Neva, we nashoboye kumumenya, abandi sinabamenya, ariko mbona uyu mugore yaje kubyara, arangije kubyara mu kanya nk'ako guhumbya, mbona umwana yakuze afite iriya sura isa n'iya Kristo. Biriya nyine twita imfashanyigisho, sinzi uko mbi gusa ariko urabyumva. Mbona afite iriya sura isa n'iya Kristo. Marayika arambwira ngo isaha, tayo, igihe. Mu Burundi inzego zirahindutse zose, kandi ubutegetsi burahindutse, kandi iyo ideoloji nayo irahindutse, kandi n'abakorone babakoroneje nabo bahindutse. Nimpanura ubwo buhanuzi ngira ngo uri bwikange cyangwa wumve ciye nk'amabere, ariko kama kawaida kuva isi ibayeho habayeho abahanuzi. Bamwe barapfa, abandi barakomeza, bamwe barafungwa, abandi barakomeza, bamwe babata mu rwobo rw'intare, abandi barakomeza, abandi barabaturira, abandi barakomeza. Doke nta si yigeze ibura abahanuzi ikiza, ariko nta n'isi yabuze abo yica. Nza kubona rero mbona koroni nayo yahindutse, abakoronezaga sibo bari gukoroneza. Marayika arambwira ngo uko ubonye uriya mugore abyaye umwana, uriya mwana uvutsemo, dore amazina ye naya, ni perezida ugiye gutwara igihugu cy'u Burundi, ni naka. Kandi iki gihugu cy'u Burundi nagihaye amasezerano kuva ku gihe cy'abakoroni. Igihe cy'abakoroni marayika yambwiye ngo nicyo gihe abarundi batangiriye guhebwaho amasezerano. Ngira ngo icyo gihe na mawe yaba yari ataravuka cyangwa pawe. Marayika rero arambwira ngo uhereye kiriya gihe niho natangiye gutanga amasezerano kuri iki gihugu cy'ababanyi cyangwa se cy'abaturanyi. Mu by'ukuri ijuru rirambwira ngo noneho rero abantu bagerageje kumena amaraso yabo, ndaje mbabwire perezida wanyu, abantu bagerageje kumena amaraso yabo ngo bacungure igihugu bagikure mu maboko agoye cyangwa se aruhije cyangwa se atarimo iterambere, birananirana. Abantu bishyira hamwe barigaragambya, baterura intwaro nini n'intoya, bamwe bahasiga ubuzima, amaraso yabo araseseka, ivu rirayanywa, ariko ntibyagira icyo bimara, ntibyagira n'icyo bitanga. Nzi neza ko dukurikirwa n'incabwenge, nzi neza ko dukurikirwa n'abantu bize n'abatarize, inzego zose cyangwa se ibyiciro byose mubasha kudukurikira. Marayika arambwira ngo barundanyije amahera, babigerageza inshuro irenze imwe, birananirana. Bibiliya iravuga ngo amaboko y'umwana w'umuntu ahamaniki ukayamanikaho remi ndururuka nkakora. Ubu tuvugana CNDD-FDD yo izi ko yamaze kubaka ibintu bikomeye bitazasenyuka, ariko CNDD-FDD mbabwiza ukuri, ku Mana mwubatse ku mucanga. Icyakora ku bantu n'ibintu babona ko mwubatse mwakomeye, ari umunara muremure hafi y'umunara w'Ibabeli. Marayika rero arambwira ngo ndetse mu minsi iri imbere, mu gihe kiraza kuza, mu gihe kiri imbere, nturebe ibinogo byinshi birimo abantu bagiye muri 2015, 2016, 2018, iriya myaka yose hari abantu bagaburiwe ingona, abandi bahabwa imvubu, abandi bajugunywa mu Kagera, abandi bajugunywa muri Muhazi, abandi bajugunywa muri iyi migezi yose yacu, muri ibi bihugu duturanye ndetse no mu bihugu byose.
ngira ngo hari n'ibiziga u Rwanda rwajyaga ruburana n'u Burundi, bamwe bati ni abanyu abandi bati ni abanyu, bati twabonye intoki ari nziza sabarimwe. Mbese ibyo byose mu minsi iri imbere ukuri kuzajya hanze, uzajya ubona aba basendide DFDD mwebwe ubwanyu n'abayibayemo nibo bazajya bavuga ngo hano hashyinguye naka, hano twahashyize aba n'aba. Abantu babuze ababo ndabahumurije, bazababwira aho babashyize, bazababwira aho babashyize. Sinzi kunyumvise. Abo baturije aside bo ntabo muzabona, ariko nabyo uzabimenya. Abantu bagiye bahura n'izindi ngaruka n'izindi mpamvu zitandukanye, simbagarukaho, ariko marayika yambwiye ngo ibintu bitwikiriye azabitwikurura aho z'abantu amarira. Ntabwo rero abavuye hanze aribo bazanye amahoro, n'abari mu gihugu simwe muzanye amahoro, ahubwo Imana yisohoje isezerano yavuze ryitwa amahoro. Aya mahoro rero mwebwe mwabuze icyepfo n'icyaruguru. Igihugu kibura kujya imbere cyangwa kujya inyuma, kibura iterambere cyangwa kibura iteranyuma, giheramo hagati na hagati. Ngira ngo ubu noneho ejo nabonye nyakubahwa Perezida Paul Kagame ari muri disikuru mu buryo butandukanye kandi zitandukanye. Ngira ngo nka Mbayahaga noneho yasubiza agatima impembero, akabona ko yavugaga ibinyoma, kandi nayo nabibabwiye. Kagame ni muzima, arahari, ari mu mirimo ye, ukuri kwami. Ariko abantu koko yenda mu bifitemo inyungu mwabonaga ko yapfuye, kandi n'ubu ngubu wasanga ejo muzahita muvuga ati ziriya ni video zahashize. Ariko ngira ngo yahamagaye abanyamakuru barenze 1, 2, 3, barenze 10. Ariko twe turabyemera, nta kibazo, si ngombwa ko babikwemeza ko Kagame ari muzima. Yego, twibandanyirize. Ariko nanone dukebuye Mbayahaga ntabwo amasaka avangwa n'amasakaramentu, irya Sazari ntibabivanga n'iby'Imana. Ngwino ufashe kwamamaza ubutumwa bwiza, ngwino ufashe kwigisha no kubwiriza, ngwino ufashe gusenga no kubatiza, kwamamaza ubutumwa bwiza bw'Umwami wacu Yesu Kristo. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Babazwa n'impunzi ziri hanze, babazwa n'impunzi ziri mu gihugu, babazwa n'abarundi ku rwego rwo hejuru. Ngira ngo ni ikibazo gikomeye cyane. Amabuye y'agaciro Burundi bufite nta kintu kivuyemo. Ari abasirikare, ni marayika wabimbwiraga ibyo nahindukiye. Amabuye y'agaciro nta kintu kivuyemo. Ari abasirikare nta mugisha bayabonyemo ngo nibura bavuge bati aya mabuye avuyemo ibi. Intambara yo muri Kongo igipatane mwagiyemo nta kintu kivuyemo. Donc ari n'igipolisi nta kintu kivuyemo. Ikintu ndetse politike yose aho yatangiriye mu myaka 5 neva amaze ayoboye irenga. Muvugishije ukuri ubyandike muri comment niba bihari. Ntabyo uri bubone, ariko ubyandike niba bihari. Igihugu ntaho kivuye, nta naho cyagiye, ahubwo igihugu cyahuye n'akaga karuta kakaga. Bari karambwira rero ngo amezi 9 isezerano riravutse, kuko no mu mwuka nurota umuntu abyara, hari ubwo ubyara mu buryo bw'umubiri, ariko hari n'ubwo ubyara mu buryo bw'umwuka. Mu Burundi rero turabakeje kandi turakengurutse. Dawidi yavutse, isezerano Dawidi yavutse. Turakengurutse, Yohani yavutse. Turazengurutse, Isaka yavutse, isezerano ryavutse. Kandi ijuru niryo ryateye iyinda, ni naryo rigibyaye, kugira ngo abarundi mushyike i Kanani. Erega ibindi bihugu birabasize. Hari abaho Kenya igeze urebe, aho u Rwanda rugeze urebe, Ubuganda aho bugeze, none Uburundi ko ari bwo bufite ivu rizima kandi ari nabwo bunini, ko ari nabwo bufite amazi meza, mwebwe habura iki ko nta ngwani ihari. Ariko iki giturire cyahereyemo hejuru kikageramo hasi, marayika agiye gukora utwumiza n'imirimo n'ibitangaza. Dore perezida wanyu n'amazina ya perezida wanyu. Ni perezida utagiye kuba nka Neva,
ni perezida uzaba uri seri imbere y'ishobora byose. Ntabwo njya ndahira, Bibiliya iratubuza ngo ntitukarahire. Bibiliya ivuga ngo mwaguzwe ubusa mucungurwa ari nta feza mutanze, ariko nanone Imana ibagaruye nta zindi mutanze. Igihugu cyanyu uko kingana, intara zanyu uko zingana, imijyi n'ibyaro uko bingana. Ndi umuhanuzi kandi ndi umuhanuzi, ndakomeje ndabandanyije kugeza iri sezerano risohora. Ariko umugambanyi w'igihugu, umwanzi w'igihugu, niba nanjye ndimo, Imana izamperaho impane. Utagira ngo ndagutunga rumwe nirera 5 zisigaye. Izi zose izi zisigaye zirarebanye. Ntabwo rero ibi nta muntu n'umwe ndi bubwire ngo urumva ngo vraiment ngo kamemu ngo oya. Turi intumwa, ndi umuhanuzi, ndi profete Marite Habiyambere. Wabyanka wabyemera. Ntabwo ufite ubwoba rero ngo ubwo se niba ibyo mpanuye atari byo, nanjye mbe umugambanyi, icyo cyaha nanjye kimbarweho ubwo ihana abandi nanjye ntisi. Ariko bizabasohora kuko Eliya yaravuze ngo niba ari wowe Mana turagukurikira, niba ari Bayali nabwo turayikurikira. Rero hano hari igihe umuntu akubwira ibintu ugahita uvuga ngo nimvo za politike, ugahita uvuga ngo nimvo z'ishyari, n'ukudakunda General Neva. Oya, njyewe shyigikiye mugabane wa Afurika, by'umwihariko Burundi bwarangaburiye buranafunga urundi ruhande rumwe njya mu mpimba. By'umwihariko ni abaturanyi, tuvuga ururimi rumwe. Ibaze ko ibi byose ndi kuvuga nta muntu uri bugusigurire, kandi nta na kimwe utari bwumve. Niyo mpamvu rero jyewe ukuri kwanjye nkubwiye nuko nabifatira Bibiliya nkabirahirira. Ubutumwa nkuzanira n'ubw'Imana yampaye ngo nkuzanire. Igihugu cyanyu Imana ihinduye inzego, kandi vuba bidatinze mugiye kubona Imana iroranya ibintu. Imana ishyire ku rutonde, bishyire ku rutonde Mana, bishyire ku rutonde Mana. Ni ukuvuga ngo Imana icyugi gikomeye nka kimwe cyari Philadelphia ubwo bangaga gukingurira Yesu, mu gihugu cy'u Burundi iragikinguye. Hano mugiye kubona umugisha nk'uko imegeri zipfa, nk'uko ibizinu biva mu butaka, niko igihugu bigiye kugenda. Ibimwe mutegereje 2050 na 2030 muzaba mufite iterambere, muzaba mwarahageze. Ariko harimo abantu badatumwe mwumva ubutumwa bwiza, bakajya babatangiza kometi, uri mutinganyi, uri inyenzi, uri interahamwe, rererere, uri inkotanyi, rererere, uri RDF. Ibyo byose ntabwo bikuraho, ntibibuza isezerano gusohora. Ikintu kibuza isezerano gusohora ni igiki? Isi bizavaho, ijuru rikavaho, uwizera azabona ayo masezerano. Cyuko nk'Aburahamu ubura amaso yawe, bari inyenyeri wizere amasezerano. Isi yose bizavaho, ijuru rikavaho, uwizera azabona ayo masezerano. Amen. Rero marayika arambwira ngo ese hari umuntu wazinga isezerano? Ntawe. Ese hari umuntu waroga isezerano? Ntawe. Ese hari umwicanyi wakica isezerano? Ntawe. Uko nkweretse uyu mugore ari kubyara umwana akavuka, niko igihugu kivutse,
ni nako gikuze, ni nako gihawe perezida w'umugisha n'ubugingo. Mungu asifiwe. Hama Yerusalemu nabasezeraniye iratangiye. Ya jaride d'Eden mwe mwumva nka komedi, ubu Eden igiye kuboneka muri Afurika, mubishyire mu bitabo, bandi mujye murya amafoto, nta foto nta cyabaye, mugiye kujya mugenda mwifotoze. Ubu cya gisirikare kigiye kuba igisoda noneho, uburyo muzajya mukireba ku ruhando mpuzamahanga, kidafite ibirato bicitse mo hasi, kidafite impuzu ziteyemo ibiraka n'urushinge rusanzwe, nibwo muzabona igipolisi mukabona imihanda atari ibingibi amabyi atobokera mu ibarabara, umwanda mukuru, atari ibingibi ibintu bigorana bikayangara ngo igitoro cyabuze. Ariko buriya aho wageze Burundi bagusebya, bagutuka, bakurwanya, bakwica, ni naho ugiye uzahagera inshuro 7 wamamazwa mu byiza no mu beza, kandi byose uhoraho ahabwe icyubahiro. Tuvuga ibyiza yakoze tugatangaho n'ingero, abatabizi bikabacanga bakatwita abasazi, nyamara nabwo turabasazi ahubwo turabasizi. Igihugu cy'u Burundi imbibi zizahinduka, imipaka izahinduka. Igihugu cy'u Burundi ikibuga cy'indege kigiye guhinduka. Nabonye hari ku maduwani hose hubakwa. Marayika wanyerekaga yanyeretse uyu muperezida mushya. Marayika yazengurutse muri cya giseke, yazengurukaga agenda adomaho. Ibi bintu byo gukoresha ikoranabuhanga, mugiye kugira ikoranabuhanga riri ku rwego rwo hejuru cyane cyane cyane. Mungu asifiwe. Kimenyetso Imana yambwiye ngo mbaha, mwitegura umushyitsi ugiye kuva hanze, utari usanzwe ubagendera kandi ukomeye. Ntabwo ari muri Afurika. Nihaza perezida wo muri Afurika siwe, ahubwo hari umushyitsi ugiye kuva mu bihugu biteye imbere bikomeye, ugiye kuza i Burundi. Urugendo rwe nirwo rugendo, n'ibirenge bye nibyo bizabereka ko Imana iri kuvugana natwe, atari ibishobisho, atari n'ibihuha, atari ugupapira, atari no gushakisha. Ikindi kimenyetso cyihutirwa mpora mbivuga, uyu mwaka hari umuntu ugiye gupfa mutazasangira bonani, kandi uwo nguwo ari muri tagete nk'ikimenyetso, kuko ntabwo Bibiliya ivuga ngo ibitangaza, ibimenyetso, imirimo utwumiza nibyo biranga isezerano. Ntabwo rero ibyo byabura, uko nakuganira, uko nasenga kose ibyo ntibibura. Ariko ndi umwe mu babashyigikiye mu izina rya Yesu Kristo, nabyo mubyitegure. Ikindi nacyo narababwiye ngo impanuka y'akaga, ngira ngo hari izatambutse ebyiri muri uku kwezi kwa gatandatu kurangiye, ariko hari indi y'akasamutwe izaba irimo umuyobozi. Ingorane isanganye, kuko Imana yarabivuze ngo muzabibona, mubirebesha amaso. Cyo nacyo ni ikimenyetso. Wowe ujye ukurikira gusa umbwira uti Marite, iki kimenyetso ko kitarasohora. Ntabwo rero ibyo ndi kukubwira si ibyo wantumye, nta n'uwabintumye, ahubwo ndi kukubwira ubutumwa bwiza. Ikindi kimenyetso cyihutirwa, mugiye kubona mu gihugu cyanyu, mugiye kubona Imana yiyizira n'amaguru muri gereza mu mpimba. Abantu bari mu mpimba mugiye kubona igitangaza cy'Imana. Harimo abantu mugiye gutaha, kandi ibi ntabwo ubuse ndaza kuroga abantu bataha. Uyu mwaka utararangira, na neva iki kiganiro nacyumva, utararangira, uyu mwaka utararangira, mbisubiyemo, marayika agiye kuza n'ibirenge mu mpimba zanyu. Marayika agiye kuza, bamwe
mubaririmbira za ndirimbo muririmbira ku mpanda. Abandi namwe mwebwe mwiba igihugu, mwebwe mwambitse ubusa igihugu, mwebwe muguma musahura nk'isiha bigiye kubaca mu mazuru, ibindi bibababaza umutima, ibindi bibanege. Imana niba ari ikintu kiyituntuje kibabaje, na bene gihugu muhonyora mwitwaza ubushobozi mufite. Abantu bazanye imitahe mukabasubizayo, mukagenda mubasubizayo, mukagenda mubagwanya, bose bagasubizayo amahera, bamwe bakambugwa amapasiporo, abandi bakanafungwa. Imana ivugana nanjye irambwira ngo abo ndabagaruye kandi ndabacyuye mu gihugu cy'amata n'ubuki. Tikeshezerererebo zomene ya zopaya generali neva. Yesu we, nyine cyubahiro Sebarundi, nta kuboko na kumwe usigaranye, koko Imana yagendereye inzu yawe. Reverendi kuri yo, Imana yagendereye inzu yawe. Mwese mufatikanyije amanyanga yo kugira ngo mwimakaze ingoma y'ubuhutu, ariko iterambere mukarisiga. Mwese mwimakaje amanyanga yo kugira ngo mugire itunga mukeneye, ariko mugafunga amarembo yose Imana yakanyujijemo kugira ngo igaburire bene gihugu. Igitoro kiraza kikagwa mu minwa y'imbonerakure zigahamagarana ngo igitoro cyaje, mukagiha abo mushaka, mugacukura ubutare mukagabangana, umwe akatwara undi agatwara aya, mugafunga abo mushatse, mukabugurisha uko mubyumva, mukabutwara uko, kandi ari n'ubwo igihugu cyacu. Ahubwo iyo mubishobora mukajya kubukura muri Kongo namwe, kuko Kongo yo ni nini. Mwese akapfa kaburiwe n'impongo, mugiye kubona Imana ihagaze mu nzu zanyu, ku makonte yanyu, mu gihugu cyanyu. Mugiye kubona ishobora byose, isumba byose, ibakojeje isoni n'ibyo mwiringiye byose. Nimurangiza muvuge ngo ntabwo muri abakozi b'Imana, ngo muba mwitumye, ngo muba muri kubeshya, ngo muba muri guteka imitwe. Uzayiteke nkatwe, uzubivuge, uzubyemange. Biravuga ngo hazabona ishyano uvuga ngo iravuze itavuze. Uzaze ubikore ibindi gukora, uzaze ubivuge ibindi kuvuga, uzaze wicara ubihamye ibindi guhamya. Ibinogo byuzuye abantu, inzara imaze abantu, nta muyaga nkuba uhari, nta mazi meza ahari, irengarenga zigeze muri 1500 demi, irengarenga s'il-vous-plaît. Nimurangiza muvuge ngo uratuvuze, uratuvuze. Imana iraje, niyo ibavuze ni nayo yabigaye, niyo ibavuze. Muragira mu ngene yewe uko musenga, sinzi nuko musenga, nambaye haga musenga na sinzi uko mukizwa, sinzi ibintu byanyu nukuri, nagashobora manga nagaterera nzamba. Ebana mufite ibibazo biruti bya nyina wabizura, kubera ko nuza kwitegereza neza uraza gusanga igihugu kidakenye, igihugu gifite abantu bize, igihugu gifite byose, igihugu kigira iterambere muri atikite, muri viziyo kikabura iterambere. Igihugu, ibindi bihugu bituranye byose birigira, cyo kigasigara. Igihugu kibura indege ya perezida aricyo gifite ubutare bwinshi, gifite mazutu, gifite peteroli, gifite esase. Igihugu cy'u Burundi, twe rero duhanuye ibiteye ubwoba, duhanuye ibikomeye. Tuvuze ko Kigoma izagaruka, tuvuze ko Uvira izagaruka, indi niyihera. Hari n'indi ntara ninyibuka ndaza kuyibabwira, n'indi ntara ntabwo ari iriya gusa. Bite byanyu, kubera iki mutashaka ko Imana ikora ivuga? Igihugu kibaho, isoko igashya, indi igashya, bakabiterera hari ibyo ntibibareba, nta kuyubaka. None muri guhima abandi bwo
iyi soko ya Bujumbura ni isoko iba yinjiza amahera menshi cyane ku ruhando mpuzamahanga. Isoko nkuru y'igihugu, igihugu nta soko rikuru kigira, gifite amasoko yandi asigayemo mu makaritsiye. Nta soko nkuru y'igihugu cy'u Burundi hano, ariko ishobora bingahe byose. Umushinga w'isoko murebe ko udatangura, nacyo ni ikimenyetso Imana yabaye. Yambwiye ngo ririya soko n'indege ya perezida mbigarutseho, ndi Imana ndabyikoreye. Imana igarukanye rero icyubahiro cyayo, igarukanye inkomezi zayo. Iri soko rigiye kubaka, mugiye kuhabona isoko mubare hagati ya nivo 10 na 14 mu maso yanjye. Bibaye byiza zaba 40 cyangwa zikaba 50. Ntabwo gena pimye iby'ubutaka, ariko nahabonye inzu ndende iri ku rwego abantu baba barageze. Se ndababwira iyi nzu Kaparara. Reka ntacyo turebe mu mujyi kwa Makuza, reka mvuge hano i Kigali kwa Makuza. Uko mwabonye ireshya, nabonaga ari rya soko riyirutaho gatoya, yubatse. Ariko mwebwe Imana ntiyabaha umugisha, mwahita muritwika, mwariturira, mwarigwaniramo, ryakirukanisha abantu, rikica abantu. Niyo mpamvu Imana irinyegeje, riraza kugaragara mu minsi iri imbere. Buno Burundi hagiye gutangira kompanyi y'indege, kandi harabanza indege ya perezida, President mwubahwa, President w'u Burundi, mu mazina mashya, mu isura nshya, mu cyubahiro gishya, mu gitinyiro, mu gikundiro, agiye kujya atambuka. Mbuga nkoranyambaga zinyeganyege zigere kure, tuzamuvuga bitangaza bibe, twumiza tube. Icyo ni igitangaza mugomba kwakira. Imana yambwiye ngo indi iravutse, inda n'imvuka. Iyi nda ni iki? Inda n'imvuka. Iyi nda n'imvuka. Buno umubyeyi arabyaye. Buno mutega indege z'abandi, mugiye gutega izanyu. Ibi bintu by'umuyagankuba, abantu mwese mudafite umuyagankuba, isezerano rigomba gusohora umwaka w'ibihumbi 2033 muzaba mufite umuyagankuba ku kigereranyo cya 70 cyangwa 90%. Ariko abantu buno bamwe bararuze, abandi baraterekera, abandi barabandwa, abandi barapfumaguza, abandi bari gusahura, abandi bari kwiba, abandi bari mu bintu utamenya. Ariko Imana mushobora byose igiye kubakorera ibimenyetso n'ibitangaza no twumiza ku buzima bwacu, ku buzima bw'igihugu. Dawidi yavutse, avukana amazina y'ubutware, avukana amazina y'ubutore. Dawidi agiye gukorera igihugu n'abenegihugu. Mugiye kujya ku kivi, ku buryo Karusi arajya abwira uw'Ingozi ati bonjour, undi ati bonjour, morning, undi ati morning sir. Umubwiza wo muri Bujumbura azajya abwira uwo mu Rutano, wo mu Ruyigi, hano Kiremba, za Mwaro, za Bururi, mu Bagamba, babaganwa niho bagiye kubona noneho ko hari ubundi bwoko butarabaganwa, ahubwo ubwoko bugiye kujabukana Abarundi i Kanani. Noneho mu Burundi nibwo ya maraso yasesetse muri baharanira ubwigenge, independence. N'abandi bose babuze ubuzima kubwo gukunda igihugu, n'izindi nyangamugayo zirimo, cyangwa se abandi bantu b'abahizi, aba bagabo abashingantahe
n'ubundi bashinga ntahe bakunda ukuri, bemanga ukuri, bakunda ukuri, mwese Imana izabaha umugisha, izabaha kurya ku mbuto zo muri gakondo mu gihugu cy'isezerano. Mu gihugu cy'isezerano Mungu asifiwe, Mungu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Turi mu mezi 3 y'amasengesho, marika duhaye ubutumwa bwiza tugomba gutangaza kandi tubukunze tunezerewe. Haleluya. Ni ukuvuga ngo yarukijije Hana mu maso ya mukeba we, yajyaga mukina ku mubyimba akamusebya, imuha umwana w'umuhungu amwita Samwela muto, iteka bamuvugaga barahora. Yarirahiye, Imana yarirahiye, yavuze yuko icyubahiro cyayo itazagiha undi, kandi ntizemera izina ryayo ritukwa. Umugabo Danieli baramwanze maze bajya inama na wasengimana, bamuha intare n'intare ziratinya kandi zitariye, bose zirashonje avamo babiri atabarwa bareba. Twari turi kunywa amazi, ijuru rigiye gukora ibitangaza, izina ryawe ryaratituwe, igihugu kiratiturwa, fatirwa mbarirwa, fatirwa ibyemezo, abarozi bakugira uko bagomba, ubukene bukugira uko bugomba, isura inyura aho igomba, urugo runyura aho rushaka, abana bafata iyabo nzira mu burenganzira bwabo, ndetse telefone nayo ubwayo ikagusuzugura. Donc ibintu byose birakugararija, ariko umva ijambo ry'ihumure. Imana yarukijije Hana mu maso ya mukeba we Penina, kandi umugabo Danieli baramwanze nawe yigira inama yo gusenga Imana. Yarukijije Hana mu maso ya mukeba we, niko Bibiliya ivuga. Uyu munsi ndahanurira ibiganza byawe, ndahanurira ibirenge byawe, ntabwo uri igicibwa, umutwe ntabwo uri umurizo, mu izina rya Yesu Kristo watwiyiririje ubusa akatugokera akaturuhira. Imana igiye guhagararana nawe, iguha ijambo, iguhagarikira uvome, igushyigikira ugira ijambo. Imana isumba byose rurema, ushobora byose, usumba byose, agiye guhagararana nawe mu kazi, agendane nawe amajya n'amazi. Iyatureho ibyiza, haranira ibyiza. Bibiliya ivuga ngo nukora ibyiza uzemerwa. Ese nukora ibyiza tuzemerwa? Umva nanjye ijambo nakubwira, Imana igiye gukorana nawe ibitangaza. Imana igiye kugendana nawe mu mwuka, igiye kugukenyeza, igiye kuguha amashimwe, igiye kuguha uhoraho agiye guhagararana nawe. Bigume cyangwa byorohe, ndagomba kubona uwabambwe, ndagomba kubona uwabambwe witanze ku musaraba, ndagomba kwambara inkomezi bandanyura urugendo. Biguma cyangwa byorohe, ndagomba kubona uwabambwe. Mu Burundi mugiye kubona Imana, mu Rwanda mubona Imana, Burkina Faso mubona Imana. Imana yambwiye ngo nta maraso yongera guseseka mu Burundi. Museka abandi bari, ibyo byo kuguma munezera abandi bababaye, ibyo byo kuguma mushinyagurira abantu. Impunzi zirangije isi yose, ishuri zaba zitari, ntabwo zaba zizanjwiga. Ikintu cyaba kitarakorwa nta n'ikizaba kizakorwa. Buno rero ngo aha amaboko y'abantu ananiriwe, ndi Uwiteka ndururuka nkakora. Niho Imana ubu tuvugana yo igiye kururuka ikagira ite, igakora ibi ngibi tumaze igihe duhanura, n'ibindi twahanuye, n'ibindi abandi bahanuye. Uhoraho aguha umugisha, turagushimiye gukanda subscribe. Turagushimiye Mwami Yesu, wabanye natwe, tangirana natwe, usozanya natwe, ibintu ushima n'ibyo ushaka bibiho none n'iteka ryose. Umwigisha n'umwigishwa tugabanira imbere yawe. Turagushimiye ko
i Burundi ishyizeho iherezo, amasezerano yashohoje, kandi mwami Yesu, ibanga ni wowe ariko no kuvuga ni wowe. Uhimbazwe none n'iteka ryose. Amen. Turabakunda, mugume mu masengesho. Buno nahugutse, tugiye kugaruka twigishe, tubwirize, turirimbe, duhanure. Amasezerano ku gihugu asohore, si icyanyu gusa, Burkina Faso, Rwanda, Bugande, Afrika, East Africa na SADC na Congo. Dusengere aba baperezida, Imana ibigenze neza, ibikore neza, ibiruranye neza. Hama twe icyo dushaka ni iterambere. Wowe ugiye kuba perezida tukwifurije ishya n'ihirwe, wowe wavaho nawe tukwifurije ishya n'ihirwe by'amahoro muri Kristo Yesu. Mugire ibihe byiza n'umunsi mwiza. Ubutumwa bwiza nakagaruka. Ciao ciao, shalom shalom.